ova mu Rukerera rwa kare kuri uyu munsi wa gatatu w'indwi kwigenekerezo rya 16 Kigarama 2025 ko mirongo imbere y'urugamba mu misozi miremire y'umurenge azuruzo operation ikomeye ihagaze gute. Roko informazi ziri muri misozi zirambwira ziti waramutse neza, iki gitondo urugamba rukomeye rurakomeje, abaturage bamwe bari guhunga, ibintu bimeze nabi. Kuri umutekano mu misozi y'umurenge mu ntara Kivu y'Amajyepfo wahindutse wahungabanye nyuma yuko ku munsi w'ejo habaye imirwano ikomeye rwitsankuku hafi ya santire ya Minembwe. Ibi ni imirwano yahuje twirwaneho ndetse n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo nk'uko musanzwe mubizi, rigizwe na Fardc, ingabo z'u Burundi n'abazarimu ndetse n'abarwanyi ba FDLR. Kuri ubu bintu zakomeye ni mu gihe kandi roko informazi zo ziri mu misozi itandukanye yegereye Uvira ziravuga ko mama 23 iracyari muri uyu mujyi, ndetse bikanavugwa ko biteguye gukomeza berekeza Ibaraka. Byose ni urugamba rukomeye. Ni mu gihe kandi bamwe mu bahagaze ku mirongo imbere y'urugamba, abazarendo witwa Mbokani, uyu ni umuzarendo ukomeye, yagize ati byo bababwira ngo bafite ibikoresho, natwe twaraye twakiriye ibindi, twiteguye kurwana, batwitegeye, ibintu biraza kumera ukundi. Ni mu gihe kandi roko informazi zigaragaza ko ibi byose biri gukorwa ndetse n'ibiri kuba birahungabanya bikomeye ituze rya rubanda. Igisirikare cy'u Burundi ntabwo kirengagizwa, nacyo kiravuga ko gikomeje kugenda kizanwa muri iyi mirwano ubutitsa. Uburundi bukaba buri kugerageza kongera imbaraga mu mirwano ikomeye ikomeje kugenda iba. Ni mu gihe roko informazi zigaragaza ko kuri ubu mu gisagara cya Uvira hariho n'abasirikare benshi b'abarundi bakuyemo impuzankano bigira abasivili bitewe nuko babonye ko urugamba rukomeye ruri kugenda rusatira Uvira, bagahitamo kwivanga n'abaturage kuko abasirikare b'Uburundi basubira mu gihugu bataye urugamba bahabwa igihano gikomeye. Ni mu gihe kandi undercovers muri M23 zo ziratubwira ziti kuri ubu bigaragara ko tugiye gutangiza urugamba rwo kwirwanaho ndetse no kubohora ababyeyi bacu, bakuru bacu, bashiki bacu bagirwa nabi n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Ni mu gihe kandi roko informazi zo ziragaragaza ko ubuzima bugoye muri ibi bice, ndetse bamwe bamaze igihe kinini batagera ku masoko bitewe nuko hari quartier zimwe zitandukanye bagiye babuzwa kujya mu isoko. Ubundi hano rwitsankuku bihagaze gute muri iki gitondo? Ni igiki kiri kuba? Nibyo tugiye kureba kantu ku kandi. Turahera poezero bibogobogo no mu mujyi wa Baraka, tubaha ishusho biri kugenda biba, tubaha ikaze nga aho tubashyikiriza amakuru atosoje abarabana n'umutekano, Politique, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Tukaba rero tubagezaho amakuru adafite abogamiye y'ukuri abayizewe, vahandi bakubeshya gusaha. Tuganire mu buryo bwa gisirikare uko ibintu bihagaze. Ikaze mu buryo bwiramvuye. Ndatangira nkubwira ko mu gitondo cya kare kuri uyu munsi wa gatatu kwigenekerezo rya 17 Kigarama 2025 umwuka w'imirwano urahari. Nibibaye kandi nyuma yuko ku munsi w'ejo kuwa kabiri nabwo umutekano mu misozi y'umurenge mu ntara Kivu y'Amajyepfo wari wazindutse uhungabana bikomeye nyuma y'imirwano ikaze yatangiriye mu gace kitwa Rwitsankuku kari hafi ya centre ya Minembwe. Iyo mirwano ikaba ari ubucu mutwa twirwaneho n'ururo ry'ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rigizwe na Fardc, ingabo z'u Burundi, imitwe y'abazarimu ndetse n'abarwanyi ba FDLR. Nkuko amakuru dufite abigaragaza ndetse n'abibyerekana ari guturuka mu baturage kuri roko informazi ndetse n'andi makuru atangwa na societe civile aho bizabereye, aremeza ko imirwano yatangiye ku isa 12 z'Urukerera mu gihe abaturage benshi bari bakiri mu ngo zabo. Mu masaha make ya mbere humvikanye urusaku rw'amasasu menshi y'imbunda ziremereye n'izorohejwe, bituma abaturage batakano gace batangira guhunga. Abaturage baravuga ko imirwano yabaye mu buryo butunguranye
ahuriro ry'ingabo za leta bagabye igitero ku birindiro bya twirwaneho biherereye mu misozi ya Rwitsankuku, bigaragara nk'igikorwa cyari kigamije kwisubiza aka gace gafatwa nta cy'ingenzi mu bya gisirikare. Ku rundi ruhande, amakuru ari guturuka mu bari muri twirwanaho muri iki gitondo aravuga ko umutwe wabonaga mu buryo bwo kwirwanaho hagamijwe kurinda ibirindiro byabo n'abaturage batuye muri aka gace. Bemeza ko twirwanaho yari imaze iminsi igenzura Rwitsankuku, bityo ko igitero cy'ingabo za leta cyafashwe nk'ikigerageza kuba cyayikura muri bice ku ngufu ndetse no ku mbaraga zidasanzwe. Mu masaha ya mu gitondo kuri ubu imirwano irakomeje kandi iri gufata indi ntera, aho kuva ku isaha ya saa 8 hongeye kumvikana imbunda ziremereye. Ndetse n'ubu tubabwira ibingibi, imirwano iracyakomeje, urugamba ruracyari imberenge, ibintu bikomeje kugenda bikomera. Bamwe mu batanze amakuru twaganiriye muri iki gitondo baravuga ko nubwo imirwano ikomeje kuba ikaze, ku manywa ejo hiriwe hagaragara ingabo nyinshi zasubiraga inyuma. Haravuga bamwe mu barwanyi bo muri iri huriro bahunze berekeza mu gace ka Poezero, abandi bagana Bibogobogo no mu mujyi wa Baraka. Nubwo amakuru atarigaragaza neza mu buryo buhagije, abaturage baragaragaza kandi bakavuga ko imirwano itari igikomeje ku rwego rumwe mu gitondo, ndetse ko twirwanaho yari ikomeje kugenzura ibice na bimwe by'ingenzi yo mu misozi yitwa Rwitsankuku. Rwitsankuku ni agace twabwira ko gafite agaciro mu bya gisirikare. Ni ngombwa kubibutsa ko Rwitsankuku ari agace twirwanaho yigaruriye hagati y'ukwezi kwa Ugushyingo nyuma yo kwirukana ingabo za leta Wazalendo na FDLR zari zifatanyije zirahunga, nk'uko rero bigaragara kandi bikomeje kugenda biba. Imirwano ikaba ibaye kuri twirwanaho mu gihe yari iherutse kwigarura ibirindiro byayo mu bice bitandukanye by'ahitwa Murenge. Mu minsi yashize uyu mutwe wafashe byimaze agace ka Ndondo muri groupement ya Bijomba, unigarurira ibindi birimo Mikarati, Kigazura, Nyamara n'utundi duce dutandukanye. Ibi byatumye ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo zigaragaza kongera kwisubiza utwo duce, ariko bikagaragara ko ibyo bikorwa bigenda bihura n'imbogamizi zikomeye zishingiye ku miterere y'imisozi n'imbaraga z'abarwanyi batwirwaneho. Uko ibintu bikomeje kugenda bigaragara, umutekano muri aka gace ukomeje kuba muke cyane, mu gihe abaturage bakomeje kugaragaza impungenge zikomeye ku buzima bwabo bwa buri munsi. Hari ubwoba ko imirwano ishobora kwaguka ikagera no mu tundi duce dutuwe, bigatuma umubare munini w'abahunga wiyongera. Abaturage baravuga ko bazindutse batabasha kujya mu kazi kabo kuko icyizere cyamaze kuyoyoka. Iyi mirwano iri kuba ubu ngubu ikaba ikomeje kugenda ifata ubundi buremere ndetse n'indi sura nshya. Ni mu gihe kandi ku mirongo y'imbere y'urugamba muri teritwari ya Waikare, Umutama aratubwira ko mu baturage akorwa nande Bwana Safari, akorwa na bamwe. Ubwo navuga ko yatangiye urumva niyo wari uyoboye, ariko byatangajwe na visi guverineri Jean Jacques Lokalo. Yego, yari yabwiye abaturage ndetse yanabizeza, urumva ko yabakoresheje inama abatangariza ko mu minsi 3 n'ubundi umujyi wa Uvira bari bawugaruye mu biganza. yayikoresheje aragana Bwana Safari, yari imbaraga neza mu mujyi waho. yego, nyuma yaho abwiye abaturage akabashyira n'icyizere, iminsi 3 ikaba ishize umujyi wa Uvira utari wajya mu biganza abyira ihuriro rya Fardc. Abaturage bahise bamutakariza icyizere. niba ari uko arabihuza neza na Bwana Wiri Mushiki. Uyu nawe akaba ari we chef patron de Wazalendo, akaba kandi n'umwe muri bakomeje kubona umudepite, aho nawe yavuze ko bagomba kwisubiza Uvira. Mu by'ukuri ni igiki biringiye, ni izihe mbaraga zaba zihari kugeza ubu? Kugeza ubu ni bya bindi nyine byo kwikina, niko nabivuga. Yego, bo ubwabo iyo bari kumwe n'abaturage bavuga yuko bari buri kureba uburyo ki bahuza imbaraga kugira ngo bapushinge iyi mama 23 ikomeje kwavansa urugamba, aho ishaka kugarura ibice bigiye bitandukanye. yego,
ni mu gihe izi ngibi ari kuvuga ari ukubera yuko baba bahaza amayoga birirwa abasahura mu tubari twa bamwe mu baturage batuye muri ibi bice bikungahaye mu bucuruzi. Wenda bwana Safari tudatinze muri iyo teori, ndagira ngo nk'umuroko informa wacu uraho ngaho ubundi tubwire Makobora byagenze gute mu gicuku wari wampaye amakuru, usibye ko wambwiye ko bitashobokaga ko wabasha kumvugisha, ariko nabibwiye abadukurikira urambwira uti kugeza ubu abazarendo bateza ambiskade M23 bamwe barakomereka abandi basubira inyuma, ariko urambwira uti tajari over Makobora ya mbere ma 23 yamaze kuyigarura. Ubundi byari byatangiye gute bwana Safari? N'ubundi mu bigendanye n'imirwanire nakubwiye strategy ma 23 ikora, ubwo navuga ko n'ubundi iri kumwe n'abatwirwaneho bakomeje kugenda bavata ibice bimwe na bimwe muri za teritwari. Yego, ni uburyo bukomeye cyane bwo kuba abo bakwinjira mu mujyi cyangwa mu gace bashaka gufata ahatabayeho guhangana bihambaye. bivuze ko barajya babanza bakore insacre deni bahite binjira tayari. Nibwo bwose bari gukora, nibwo buryo bushoboka bari gukora, uretse wenda nko kuba bamwe bagenda batega wenda nk'iyo mitego bitewe n'ubugome bw'ihuriro rya Fardc cyane cyane abawazarendo. Yego, bashobora gutega ibiturika, ariko mu bigaragara nta na kimwe kibahira, kuko iri huriro rya AVIS rifite inzobere mu gutegura ibiturika, aho bagenda bakoresha zino za landmine. Ego, ndetse nakubwira ko iri huriro rya AVIS rifite ababizobereye cyane kuko bamaze kumenya imigambi yabo. Yego, ni mu gihe n'ubundi nubwo ibi byose biri kugenda biba, abawazirendo basa nkaho batari ku rugamba, kuko bari mu murengwe ukomeye cyane wo gusahura bamwe mu bajejetafaranga batuye muri ino migi. babigenje gute bwana Safari? Mu gusahura n'ubundi urumva akadurumbayi bateza, abafite utubari bagenda bakifatira inzoga bakinywera, ndetse bakabaka n'amafaranga bakomeza bakabaka bagenda. Yego, naho ku zindi ngingo zirebana n'umutekano ubu tuvugana mu bindi bice aho byifashe gute, by'umwihariko ku birebana n'ibibera ku mirongo y'imbere y'urugamba? Icyo nakubwira cyo umutekano muri teritwari ya Fizi wo uracyari muke, kuko uragererwa ku mashyi, kandi ni bari kwavansa, kuko twirwane ikomeje kugenda ireba buryo ki yakomeza kugenda ifata ibice bimwe na bimwe bigiye bihungabanyiriza umutekano n'abo mu wazarendo. Yego, ariko maginga ya icyo nakubwira cyo mu buviraho umutekano umaze kugaruka nyuma y'aho ma 23 ikoze isuku. Yego, ku mugoroba ejo tuvugana wambwiraga ko na hariya neza ku cyambu cya Tanganyika Karundu hose bari kuhagenzura bakoresheje amato, nyuma y'uko utasi bwa ma 23 tutaramenya uko bwitwa bwamaze kumenya amakuru ko Burundi bushobora kunyura mu mazi. Niko bimeze n'ubundi nyuma y'aho bamaze kumenya uko Fdnb ikomeje kugenda ihabwa imyitozo ikomeye. Yego, ma 23 yari iteguye bihagije biturutse ku bikoresho byinshi yagiye yambura ihuriro rya Fardc n'abafatanyabikorwa bayo. yego, icyo nakubwira cyo ma 23 yarangije kwitara bimwe mu bikoresho bisa n'ibisasu ku mipaka nka za Kavindiro, ugakomeza ugenda hose. Ubu maginga yarangije kuzana amato tayari muri Tanganyika. bivuze ko umutekano uracunzwe hasi ndetse n'ahandi. Ikindi wambwiraga bwana Safari warambwiye uti bari gutegura bimwe mu bijyanye no gucunga ikirere, nabyo ndagira ngo bitubwire. Gucunga ikirere ho byo
ni ibintu byoroshye cyane, akaba ari nayo mpamvu bari kwavansa kugira ngo bacungire ikirere cya hariya imbaraga kugira ngo ibitero biri kugenda bituruka hakurya muri kiriya kirere cya hariya kugira ngo naho bagishyire ku murongo magingo ya ikirere cyawe giteganye muvira Bujumbura nta ndege yahasunutsa akarenge. Yego, dukomeje n'izindi ngingo zikomakomeye, ndagira ngo tujyane, wari wambwiye uti hari deal zikomeye iri gukinwa hagati y'abacommanders ba Fdnb utabashije kumenya amazina, ndetse urambwira utabo muri M23 urabaza, ariko sinkubwiye ngo batangaze kuko ntabwo uri umuvugizi wabo. Bihagaze gute iyi deal ziri gukorwa bwana Safari? Ni deal ikomeye cyane, aho yaba ari karundura. Yego, nyuma y'uko Fdnb ibonye ko M23 ifashe bataliyani ebyiri muri ibi bice bya Kiriba, ubu magingo aya zikaba ziri maturwa na muri M23. yego, bari gukina dire kugira ngo barebere hamwe buryo ki babagarurira abo basirikare bari bawufite, ndetse bakavuga ko izi batayo ebyiri M23 yafashe zaba zihambaye mu mirwanire. yego, ni mu gihe bamwe mu bo bari bafashe bari babarikuye, ariko izi bataliyani ebyiri ziteje inkeke ndetse zihangayikishije bamwe muri aba basirikare bakomeye bayoboye Fdnb. yego, ni ibikomeje kugaragara ko bihangayikishije Fdnb ndetse n'igihugu cy'u Burundi muri rusange, kubera yuko bamwe bafite ubwoba ko bumva bamwe barakomeye, imiryango yabo ikomeje kugenda ivuga ngo barihe ibintu nk'ibyo bishobora gutuma ibintu bihinduka i Bujumbura. yego, biragoye kandi biranakomeye cyane, nyuma y'aho bakomeje kujya ku gitutu gikomeye cyane bavuga ati abasirikare bacu mwohereje kurwana mu gihugu kitari icyacu, bagiye kwitangira abandi bari hehe byibuze ngo tunabashyingure. Bamwe bagiye bapfira ku rugamba, imirambo yabo ntiyajyanwa. Urumva bari kuri pressure ikomeye cyane, nubwo imyiteguro y'urugamba ikomeje. yego, ariko birakomeye cyane ugereranije n'uko ibintu bimeze muri aka gace. yego, naho ahandi ho byifashe gute bwana Safari? Ku zindi access zitandukanyeho ihagaze gute? Mu mikenke duheruka kumva utubwira uti drone over hejuru y'ikirere ntabwo byoroshye. Mu mikenke ho icyo nakubwira cyo tuduce turatuje, nyuma y'aho bakubise ingabo z'u Burundi ndetse abamayimayi bakemera gushyira intwaro hasi. Icyo ntari namenya gutohoza ni uko nari namenya amakuru ko batwirwaneho baba babashije kubashyira mu buzima busanzwe, wenda bakaba bakwiyungaho. yego, ariko mayimayi magingo ayiyise originali yashakaga uburyo ki yakwiyunga kuri twirwaneho kugira ngo iyo mayimayi oji itandukaniye na mayimayi. Hari mayimayi pirate naho bimeze gute bwana Safari? abo mayimayi iyo ubarebye barasekeje cyane, ni abantu utamenya ko ari abasirikare, utamenya buryo ki twavuga ko ari nk'abasarigo baba yarafashe umwanzuro yo agafata imbunda gusa akitereka. nicyo nakubwira cyo, ariko bise originali kuko bo uko biri bumva aho kuri kujya. Naho kugeza ubu kubirebana na societe civile ho uratubwira ko bihagaze gute? Ni iki kiri kujya mbere kugeza magingo aya? Magingo ya societe civile icyo nakubwira cyo, nko muri teritwari ya Fizi ibice bimwe na bimwe, ubusanzwe bumwe na rimwe ho nta kibazo kuko
ubu bashyigikiye abatwirwaneho, ubu bari gukangurira abandi abadafite gahunda yo gushyigikira twirwana. Ariko icyo nakutangariza, bamwe mu bantu basaga nkaho bafite imyumvire itari sawa biturutse kuri visi guverineri. Burya visi guverineri wa Kivu akomoka mu bwoko bw'abarenzi. Kugeza ubu twabonye General Vyamungu ni twice wa General Sultan Emmanuel Makenga, frontline commander deputy. Kugeza ubu abarundi basabwe ko bava mu mirwano, ko bagomba gutaha. Ese ubu hari abari kwireportinga kuri 23 wenda bagafashwa gutaha? Icyo nakubwira cyo n'ubundi nyuma yaho imipaka icungiwe n'aba 23 hari abarundi bagiye barekura bake bake. Yego, ko ambasaderi w'u Burundi Kinshasa yatangaje ko ibisobanuro atari ukuri, ko atari byo. Ariko kuri hari bake yabereje, ariko zandani nta papita sobanura neza, ndanumva gake kuri tere hano. Yego, nuko abasirikare benshi bafitwe ari nawe by'intambwe ko ikomeje kugenda ibyirinda, ari uko hari ibyo 23 yego yari iri gusaba leta y'u Burundi kugira ngo ibarekure. niko kuri rwose. Niba mu makuru wamenye kuyavuga ntacyo byabitwaye, mu byo M23 iri gusaba ni ibiki? Ntabwo nari namenye icyo iri kuyisaba, ariko iby'ibanze byagiye bitangazwa n'ubuyobozi bwa 23 mu gukoresha inama abaturage. Yego, nuko bagiye bavuga ko igihugu cy'u Burundi cyagakwiye kureka kwivanga mu bitabareba, kuko bagahanga nabo ubwabo nk'igihugu. yego, bamwe nk'abenegihugu. icyo nicyo nyamukuru wenda nashingiraho, ibindi ntabwo nari namenye uko bimeze. Ariko igikomeye cyane ni uko bo icyo bari kubasaba ni uko batakwivanga mu ntambara iri kubera mu gihugu cyabo. Bwana Safari uri kuri tere 5x5, uri hafi y'abaturage. Abaturage byose biko babivugaho iki iyo babona Burundi bwamaze gufunga imipaka 23 yashyizeho izindi ngamba, i Burundi naho bashyizeho amasaha yo kugerera mu ngo? Abaturage, societe civile iravuga iki kuri ibi bikomeje kugenda biba? Bwana Safari, abo mugenda muganira baravuga iki? Societe civile kereka zimwe zo mu bice nyine na 23 iba yaragezemo ikabaganiriza, ikababwira uko umutekano umeze. Ariko benshi bazi neza yuko n'ubundi biba bitoroshye kubera ubusahuzi bw'imitwe igiye itandukanye iri muri Kivu. Yego, bo bagenda babyumva, kuko n'ubundi umuntu uvuye gusarura, nimba hari uraciye imyembe 10 aba agomba gusigira agace ku gikundi cya bamwe mu nyeshyamba ziba ziri muri biriya cyangwa agomba gusiga imyenda 3. ni itegeko cyangwa ubushake? Ni itegeko, ntabwo ari ubushake. Niba yavuye gusarura imyembe, yavuye gusarura ibigori, aba agomba kugira icyo asiga. Ni ibintu bizwi cyane muri kariya gace. Ni ukuvuga ko ni umusoro, twabyita nk'umusoro. N'ubundi baba bagomba gusora mu buryo bugaragara n'ubutagaragara. Ni ibintu rero bituma abaturage bamwe bakomeje kubona ko n'ubundi ibyo leta yagiye ibizeza ko izakuraho bitigeze bishoboka. Bamwe bakaba barabikengurutse, nakubwiye ko hari bamwe mu bayobozi bo mu bwoko bw'abafurero bakomeje kugenda bakangurira bene wabo kuba bakwakira AFC ndetse bakiyumva kuri twirwaneho. Yego, Bwana Safari, rero reka dusoreze ngaho. Ubwo wowe uhita utera intambwe ujye kuri tere, amakuru yacu ataha mu masaha ari imbere uze kutubwira noneho habari za Mugu. Yego, ndahabaye rwose. Yes, banywanyi rero mwese mudateba kubana natwe ngaha kuri mbonesha kuri imwe rudende bashyikiriza
makuru atosoye abarabana n'umutekano, politike, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi dusoreje ngaho. Dukurikiye bwa mbere hita ushonda sabone ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubashyikiriza ngaha. Service